Ariyo ngushimire wowe wahisemo gukurikira nagara office uyu munsi tugiye kubaganiriza kuri groomet ese groomet ni iki yambarwa ryari yakomotse he ese abantu bayumva kimwe cyangwa bayifata kimwe Groomet rero ni imwe mu mirimbo yambarwa n'igitsina gore. Abenshi bayambara nk'umurimbo usanzwe nubwo usanga hari abiha ubusobanuro butandukanye. Yambarwa ryari? Isobanura iki? Yakomotse he? Ese abantu bayambara bazi ubusobanuro bwayo? Ndagushimiye wahisemo gukurikira ntagara ofisho. Niba ushaka kumenya byinshi kuri uyu murimbo kurikira. Groomet ni imwe mu mirimbo yambarwa n'igitsina gore. Abenshi bayambara nk'umurimbo usanzwe. Nubwo usanga hari ubusobanuro butandukanye abantu bayiha. Bitewe na gace utuyemo cyangwa igihugu kwambara groomet bishobora gutanga ubusobanuro butandukanye. Ese mu bihugu byo hanze groomet ifatwa ite? Ese mu Rwanda baba bayifata nka kimwe n'abanyamahanga? Inyandiko zinyuranye zigaragaza ko ziriya sheni zambarwa ku maguru inkomoko yabyo ngo ishobora kuba ari mu Buhinde aho abagore baho kuyambara ari umuco. Mu bihugu by'i Burayi izi sheni bazihaye ibisobanuro bunyuranye. Hari aho ifatwa nk'umurimbo usanzwe, hari aho ifatwa nk'ikimenyetso cy'ubutinganyi cyangwa inyerekezo ziganisha ku gitsina. Mu Rwanda naho usanga hari abakobwa cyangwa abagore bambara isheni ku maguru, abenshi bayambara nk'umurimbo ugaragaza ubusirimu nubwo hari ababyumva ukundi. Muri Afurika y'Iburasirazuba mu mico yabo bayambara mu mihango itandukanye, cyane cyane ijyanye no gushyingura. Muri Afurika yo hagati ngo muri Congo mu bwoko bw'abitwa abamongo bo bambara aya masheni nk'imitungo, aho umusore mbere yo gukwa umukobwa yagombaga kumugabira amasheni y'agaciro yo mu bwoko byibuze butanu iyo kwambara ku maguru. Ese ni ukubera iki hari abafata uyu mutako nk'ikimenyetso cy'uburayi? Ese nibyo koko? Muri iki gihe hari abagore bakunze kwambara imiringa cyangwa imikufi ku bice bitandukanye by'imibiri yabo, aho usanga hari abayambara mu ijosi, ku mazuru, ku matwi, ku maboko, ku mukondo, mu rukenyerero ndetse no ku maguru. Nubwo kwambara imirimbo ku maguru byahozeho no mu Rwanda rwo hambere, hari ababiha gusobanura butandukanye. Bamwe bakagaragaza ko ari ibyambarwa n'abakora mu ngabo burayi, abandi bakavuga ko ari imitako yo kwirimbisha bijyanye n'igihe tugezemo. Mu by'ukuri kari agasheni ko ku maguru iyo mwabonye wabonaga ari nk'ibintu by'indaya by'abakobwa bicuruza ukabona ka ariko kabaranga, ariko ubimyumvira igenda ihinduka kubera ko tugenda tubibona cyane, tugenda tumenya ko ntacyo gatwaye cyane cyane ko mu bihugu bitandukanye bakambara, ariko kugeza ubu ntabwo ndamenya igisobanuro cyako. Nshobora kuba nabifata mu buryo butandukanye, byaterwa n'uburyo ki ese ucyambaye azi igisobanuro cyacyo, cyangwa se ucyambaye ni ugupfa kwambara byo gutwika. Mu gihe yaba azi icyo ubisobanura nta kibazo unayibonamo, ariko njye mbifata nk'umuderi usanzwe, ariko mu gihe waba bikoze uzi neza icyo. Sometimes umuntu ashobora ngo wenda n'abakobwa b'ibirara, kuko n'ubundi usanga bakunze kubibirara ari babandi nyine bagaragara nk'abasirimu cyane, kuko niba usanga nyine wenda n'umuntu runaka umeze neza amugira santimato, kuko abantu wa wundi nyine utari udasirimutse ntabwo nta muntu uba mwitayeho. Rero mbona ari na ka drip ni ubusirimu, nta hantu nabihuriza wenda ni hari abantu ku ruhande rumwe bavuga ngo kwenda ngo umuntu ngo ni inda cyangwa se ni ibiki, ariko nta hantu bihuriye tu, kuko na buriya ntabwo nyafata ko uko umuntu yambara uko agaragara inyuma bihuye n'uko umuntu yamutekereza ngo wenda akora ibintu runaka ntawe yabihuriye. Kubona umuntu wenda runaka afite kwafi ya danje imeze ukuntu nta kintu byabintwaye. Icya mbere ni ukuba byambaye bihuye n'ibyo yambaye niwe n'indi myenda nyine bigaragara neza, kuko for instance umuntu ashobora kuyambara wenda niba ari ku ijipo cyangwa ari ikanzu niba ari fresh, ariko yambaye ipantaro nyine bigaragara ko oya kari akantu ntabwo ari sawa. Iyo ukabonye uhita ubona ko ari nk'abakobwa bigurisha ahari, kuko kera ntabwo batwambaraga, kandi n'ubwo umukobwa muzima ufite indagaciro na kirazira ntabwo yambara biriya bintu. Mu mafilimi niho tubibona kenshi abantu bicuruza aho bakunda kwambara turiya tuntu. Twebwe turiya tuntu mu kigero cyacu ntabwo twabyigezeho, ahubwo twambaraga utuntu bitaga ingoro ku maboko. Biterwa n'umuco n'igihe n'icyacyo, ntabwo ubwo ngubwo twebwe ntitwabyigeze. Ni mu gihe urubuga rwa rwandaday.com urwa rufite inyandiko ivuga ko Rudahigwa yimaye ingoma nyuma ya se Yuhim wa gatanu Musinga, habaye impinduka zikomeye mu byerekeye imitako y'ibwami. Buri gice cy'umubiri cyagiraga imitamirizo yabugenewe. Habagaho imitamirizo yo ku mutwe, imitako yo mu ijosi, ku gihimba, ku maguru no ku kuboko, ndetse n'imitamirizo y'inka. Bamwe mu Banyarwanda bagaragazaga ko hari imiringa abagore bambaraga bagamije kwitaka, ariko bakavuga ko kwambara ibikomo ku maguru ko ari ukwiyerekana nk'umuntu ukora umwuga wo kwicuruza.
cyangwa uburayi ko ndetse bitagombe ngiye kuranga abanyarwanda naho urubuga rwa rwa.com ruvuga ko kwambara umurimbo ku kaguru bigaragaza ko umugore cyangwa se umukobwa nubwo yaba yarashatse yifuza kugirana imibonano mpuzabitsina n'abandi ruvuga ko iyo umugore yambaye uyu murimbo mbere y'umugabo babivuze ko bagomba kwikingira mu mibonano yabo ngo yaba yabambaye inyuma bikavuga ko kwikingira atari ngombwa Hari abandi batabibona muri ubwo buryo bakavuga ko kwambara ibikomo ku kaguru ari kimwe no kwambara ku maboko kuko byose bigamije kwirimbisha no gusa neza uko isi igenda itera imbere ni nako ibintu bigenda bihinduka aho byita umuziro ahandi bakabikora nk'ibintu byiza kandi bagenderaho twagubwiye ko kwambara gurumete hari benshi babifata nk'ikimenyetso cy'uburayi nyamara nubwo bimeze gutyo abayambara babo bavuga ko mu by'ukuri kwambara gurumete babagamije kwirimbisha no gusa neza dore ko hari n'abayambara batazi ubusobanuro bwabyo ahubwo akumva muri washaka kujya kugura gurumete kandi koko abona ko ari ibintu bisa neza yaba abayambaye cyangwa abamubonye bayambaye bakamwereka ko yambaye neza kandi ko binamubereye urabyumva rero umuco w'ahantu ubutandukanye n'ahandi uko bafata ibintu siko nabandi babifata Nubwo bimeze gutyo gurumete abantu benshi bakomeje kunyibazaho biragoye ko wabwira umuntu wo mu giturage cyangwa umuntu utamenyereye ibintu by'iterambere kumubwira ko gurumete ari umurimbo usanzwe umuntu wese yakwambara kuko bababona bitandukanye cyane n'umuco we reka ngushimire wowe wahisemo gukurikira ntagara ofishi mu gihe ukeneye byinshi watwandikira kuri email ntagaradefine@gmail.com ikindi kandi twababwira ko twabazaniye byinshi muri ntagara de design tugane muri downtown umuryango G17 tukwambike kandi use neza ikiganiro nakagaruka mbifurije guhamuka ronka